yongeye kunezererwa ku bana namwe kuri uyu munsi ku cyumweru gishize twari turi kumwe tuganira ijambo ry'imana ryo gukurira mu buryo bw'umwuka uyu munsi imana yongeye kwishimira yuko twongera tukaganira kandi turaganira ku ijambo ry'umuhamagaro kuri uyu munsi reka somme umurongo uri mu bako ba bambere igice cya mbere umurongo w'icyenda haravuga ngo imana niyo kwizerwa yabahamagariye gufatanya n'umwana wayo yesu kirisito umwami wacu uyu munsi turaganira ku muhamagaro kandi ni ijambo ryiza natekereje ndi kuritekerezaho fata intego ivuga ngo imana yaduhamagariye gufatanya na kirisito no kubaka umubiri we ari wo torero turifashisha imirongo badusomeye ntekereza kuri aya magambo cyane cyane ndi mu gice cya befeso cya kane nagerageje kumva umwuka ashyize ku mutima wanjye ibintu bitatu twaganira ku bijyanye n'umuhamagaro icya mbere hari abantu bahamagawe n'imana bakanitaba umuhamagaro wayo babizi ko bahamagawe nayo kandi ko bari mu muhamagaro w'imana icya kabiri hari abahamagawe n'imana nibasobanukirwa n'ijwi ryayo bitaba umuntu icya gatatu hari abahamagawe n'ibindi bitari imana ijambo twasomye mu befeso igice cya kane paul atangira kiriya gice hejuru mu murongo ubanza abwira abantu ngo ndabinginga ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe hanyuma uko kugenda uko bikwiriye akabivugamo kwicisha bugufi gukomeza ubumwe bw'abera n'ibindi akanavuga iby'imana yakoze wereka murongo wa munani twasomye hanyuma akavuga ngo imana yatanze impano n'ibindi ariko mu murongo wa cumi na kabiri agasa n'uvuga impamvu za buri kimwe yavuze hejuru akavuga ngo kugira ngo abe batunganyirizwe umurimo wo kugabura iby'imana no kubaka umubiri wa kirisito imana ishimwe Imana ikora byose niyo mpamvu irabikora kugira ngo abera abatunganyirizwe umurimo wo kugabura iby'imana no kubaka umubiri wa kirisito umubiri wa kirisito rero ni itorero kandi iby'imana abera bagomba gutunganyirizwa kugabura ni ubutumwa bwiza bwa kirisito tugomba kuvuga icyo ni cy'imana ihamagarira abantu ni icyo ngicyo uhereye kera wo mugambi imana yari ifite yagambiriye kugira umuryango uhereye mu kuremwa ibi nigeze mbivugaho ubwo twaganiraga ku ijambo ryavugaga ngo mujye mu ntama z'umuryango wanjye wazimiye mu babwire muwabwire kubwami bw'imana buri hafi imana yagambiriye kugira umuryango mu gihe yaremaga kandi imana yagambiriye kugira umuryango no mu gihe yohereza kirisito ngo aducungure yashakaga umuryango ku cyumweru gishize twaravuze ngo pawuro yabwiye abe ngo imana yadutoranije muri kirisito kera isi itararemwa kuko yagambiriye ko duhinduka abana bayo umuryango wayo kandi abo bana bakaba ari abana basa na kirisito icyo rero ni imana iduhamagarira nicyo gituma igira ibyo ikora zaba impano imana itanga byaba ibitangaza Imana igukorera yaba imigisha imana iguha zaba imbabazi z'ibyaha imana yakugiriye ibyo byose ni ukugira ngo umuryango wa kirisito wubakwe hareruye ariwo torero umubiri wa kirisito wubakwe ikintu cyose rero kitubahisha kirito ikintu cyose kitaguha kurushaho gufatanya na kirito no gusabana nawe wowe ubwawe ngo gitere kirito kwamamazwa kandi gituma abandi mu itorero ry'imana bubakwa icyo ntabwo ari umuhamagaro w'imana uwashaka yarangiriza aho ngaho wataha wamenye umuhamagaro w'imana uwo ariwo ariko reka turebe ingero nkeya zo mu ijambo ry'imana icyo rigenda ritubwira umugaragu w’Imana pawuro yigeze aganira yagiye asubiza ibibazo bimwe by'abakora bamubajije mu bibazo bamubajije harimo ibibazo byerekeranye n'ibyo kurya hanyuma agiye kubasubiza mu gice cy'umunani cy'abakora intobambere umurongo w'umunani arabwira ngo ibyo kurya si byo bitwegereza imana iyo tubiriye ntacyo twunguka n'iyo tutabiriye ntacyo dutubirwa icyo twakagombye kuba tureba ni ikirushaho kutwegereza imana ikitatwegereza imana ntaho gihuriye no guhamagara kwayo mu gice cya cumi mirongo itatu na rimwe aravuga ngo nta mwiyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza imana arashaka kwerekana yuko buri kintu cyose dukora niba tugomba kuba mu muhamagaro w'imana ni ikintu kijyanye n'ubushake bw'imana ni ikintu kijyanye n'umugambi w'imana wa wundi navuze wo kugira ngo tube twamamaza kirisito kirisito yamamazwa ashyirwa hejuru kandi itorero rishobore kubakwa paul ubwe yitanga urugero aravuga ngo nk'uko nange nezeza bose muri byose sinishakira nishakira ikinyunguru keretse icyungura benshi kugira ngo bakizwe imana ishimwe hareruya umuntu wamagawe n'imana ni ahangaha niho ari niho aherereye icyo yakora cyose ngo kiriso yamamazwe kandi itorero ryubakwe aba yumva yiteguye kugikora icyo yahomba cyose kirisita akamamazwa itorero rikubakwa aba yiteguye kugihomba uwo nguwo yahamagawe n'imana paul yavuze mu bafilipi avuga kirisito aravuga ngo kubaho ni kirisito kuri ngewe ni ukuvuga ko kirisito we buzima kuri we ikindi cyose ntabwo ari ubuzima keretse kirisito arangije aravuga ngo mugire wa mutima wari muri kirisito mu ndimi z'amahanga mugire ya mitekerereze yari muri kirisito kirisito niwe bitekerezo byacu haraho uhabwa abakolini arabwira ngo ariko twebweho dufite gutekereza kwa kirisito kuko umwuka wa kirisito ari muri twebwe haliluwa hanyuma mu gice cya gatatu cy'abafilipi arabwira ngo ibintu byose narabihombye ndetse mbitekereza ko aramase kugira ngo ndonke kirisito ni ukuvuga ngo kirisito ni we ntego y'abantu bahamagawe n'imana ageze mu gice cya kane cumi na gatatu arabwira ngo shobozwa byose na kirisito ume imbaraga kirisito ni we mbaraga ku bantu bahamagawe n'imana nta zindi mbaraga bashaka mu mukuremwa gushya umuntu ari ni kirisito wenyine mu bakorosayi gatatu cumi na rimwe paul avuga ngo ntihab'umugiriki cyangwa umuyuda uwakebwe cyangwa utakebwe umunyeshanga rigawa cyangwa umusukuti cyangwa imbata cyangwa umudendezo ngo ahubwo kirisito ni byose kandi ari muri bose Imana ishimwe cyane haliluja abizera bahamagawe n'imana by'ukuri baremwe bundi bushya muri uko kuremwa baremwa muri matiyeri imwe gusa yitwa kirisitu niyo yonyine yaturemye ubwo yesu bamubazaga ngo tugire gute dukore umurimo w'imana yarabwiye ngo baramubajije ngo tugire gute dukore imirimo y'imana bo bayishyize mu bwinshi wagiye kubasubiza ashyira mu buti arabwe ngo umurimo w'imana ni uyu nguyu gusa nuko mwizera w'imana yatumye ari we kirisito imana ishimwe rero kirisito yadutoranyirije imana yadutoranyirije muri we kugira ngo tube abana b'imana muri kirisito yesu iyo usomye iki gice cyabaye feso ukageza ku murongo wa cumi na gatandatu hagera wavuga ngo muri we umubiri uteranyirijwe neza ku buryo buri rugingo rwose rukora icyo rwagenewe uko niko guhamagara ku imana nuko kirisita ashyirwa hejuru kandi itorero rikubakwa abahamagawe n'imana ni aho ngaho baherereye utari muri urwo ruhande niyahamagawe n'imana abo ni bo tubona mu gice cya kabiri twavuze ko ari abahamagawe n'imana ntibumve neza ijwi ry'imana ntibamenye ko ariyo yabahamagaye bakitaba umuntu twasomye samwera akiri umwana atarasobanukirwa n'ijwi ry'imana imana yaramuhamagaye hanyuma iramubwira ngo samwera isamwera ngo arahaguruka aramuha ngo karame ariko arihuta asanga eri ngo aramuha ngo nditabye ku kumamagare eri ngo aramubwira ngo mwana wanjye singa uhamagaye subira kuryama iki kibazo abakiriso bikora hino bashobora kuba nabo bari bagifite paul yari yarababwirije ubutumwa bwiza ababwira kirisito ariko aganira nabo mu gice cya gatatu yasanze ndetse yari yarababwiye ko kirisito ariwe rufatiro itorero ry'imana rigomba kubakwaho ariko muri iki gice cya gatatu asanga abafashe izindi fatiro ngo baravuga ngo umwe aravuga ngo ndi wa paul undi akavuga ngo ndi wa ngo undi akavuga ngo kefa. paul rero arabacyaha abibutsa yuko uwo yababwirije atari paul uwo yababwirije atari kefa uwo yababwirije atari paul ahubwo yababwirije christian imana ishimwe mu gice cya kane cy'urwandiko rwa kabiri rw’abakorino murongo wa gatanu yaravuze ngo kuko tutabwiriza abantu ibyacu ahubwo tubabwiriza ibya kirisito Yesu uko ari we mwami natwe tukababagara guhwanya uko bwa kirisito aravuga ati twebwe icyo turi cyo abagaragu gusa ntabwo ari twe dukwiriye gukuzwa uwo twababwiye ni kirisito niwe ukwiye gushyirwa hejuru twese dukwiye kuba turi abakirisito ntabwo dukwiye kuba turi aba runaka wundi umuntu ashobora kuba ari mu itorero yumva ari uwa runaka hano muri paruwase ukumva uri uwa runaka ibyo ashyigikiye ari byo nawe ushyigikira rimwe na rimwe yanayoba nawe ukamukurikira ibyo adashyigikiye ukumva ntabwo ubishyigikiye aho ngaho uba warataye umuhamagaro w'imana imana ikaba yaraguhamagaye ariko ukitaba umuntu abimana yahamagaye bakurikira kirisito kandi kirisito ni we bashyira hejuru ntabwo ari umuntu igice cya gatatu ni abantu bahamagawe n'ibindi bitari imana twasomye mu bakorino mbere igice cya mbere makumyabiri na kabiri hatubwiye ngo abagira iki bashakashaka ubwenge abayuda bagashakashaka ibimenyetso iyo ukomeje gusoma ibyanditswe ubona abayuda bari bakomeye ku bintu by'imigenzo imihango yabo yo gukebwa imihango yabo y'ibihumanya n'ibidahumanya yo kujabika intoki n'ibindi byinshi niyo basomaga ibyanditswe babisomaga bahengamiye kuri iyo myumvire yabo ntabwo bugururaga umutima wabo ngo bareke ijambo ry'imana ribayishurire ubushake bw'imana yesu ubwo yajyaga aganira nabo ajya impaka nabo yagiye ajya impaka nabo kenshi ageze ubwo ababwira ngo musoma ibyanditswe mukaguma kubirondora kandi nibyo bimpamya ariko mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo ubundi arababwira ngo basengera ubusa kuko inyigisho mwigisha ni amategeko y'abantu itegeko ry'imana mwarirekeye gukurikiza imigenzo y'abantu mariko karindwi umurongo wa karindwi paul rero abavuga muri iki gice cy'abakorerini aravuga ngo abayuda bashaka ibimenyetso bashaka imigenzo bashaka ibitangaza abagira iki bagashakashaka ubwenge abagira iki bari abantu babafilosofi ngo bashakisha cyane ibintu byo kuvumbura bibaze ibintu byinshi ariko paul agiye kubabwira arababwira ati nyamara twebwe ntabwo tubwiriza ibimenyetso ntitubwirize ibitangaza ntitubwirize imihango n'imigenzoni filozofi, filozofinitubwiriza amashuri n'ubwenge n'ibindi arabwira ngo twebweho tubabwiriza ibya kirisito wa bambwe hareruya impane nshimwe twebweho ubutumwa twahawe ni kirisito niwe tubabwiriza ari ubu ngubu kubashyize imbere ubwenge ni ubupfu kubashyize imbere ibimenyetso ni ikigusha ngo ariko kubahamagahuwe by'ukuri b'Abayuda yudana iki ni kirisito imbaraga z'imana imana ishimwe cyane hari ubwo yavuze mu mifeshi aravuga ngo nayo ishuriwe ubwira ubwimana kandi nagiriwe ubuntu kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza bw'ubutunzi bwa kirisito butagira akagero nta wundi yamamaza ni kirisito paul uyunguyu yari yarabaye muri iyi migenzo y'abayuda hari ubwo ari mu rukiko yabivuze araganira arababwira ngo ndi umuyuda wavukiye itaruso y'ikirikiya ariko nakuriye muri uyu murwa nigishirizwa ku birenge bya mariyeri kwitondera cyane amategeko yabasogo kuruza yose ngira ishyaka ry'imana nkuko namwe murigira none abitabye imihango n'imigenzo bibwira ko bari mu ishyaka ry'imana nk'uko pawuro nawe yabyibwiraga ariko iryo shyaka rikaba ishyaka ritamamaza kiriso rishyize imbere ibindi bintu imigenzo cyangwa imihango ni yo soko yo gusenyuka ku muryango w'imana bibiriya yita urukuta rw'ubwanzi mu bifesho kabiri umurongo wa cumi na kane yaravuze ngo uwo niwe mahoro yacu kuko yahinduye twebwe ababiri ku bumwe umwe akuyeho ubwanzi aribwo rusika rw'imihango rwari hagati yacu rutugabanya impamvu rimwe na rimwe ujya ubona amatorero yacitsemo ibice akenshi usanga ari ibintu by'imihango ndetse n'abari mu itorero rimwe ugasanga barajya impaka z'imihango mu itorero ry'i roma harimo impaka nk'izi pahuragera ababwira ngo ubwami bw'imana ntabwo ari ukurya no kunywa ahubwo ni ukwishimira mu mwuka wera harararuya imana ishimwe cyane ubwami bw'imana si ukurya no kunywa ni ukwishimira mu mwuka wera iyo rero dushyize imbere imigenzo n'imihango ntabwo tuba turi mu muhamagaro w'imana iyo umuntu avuga ngo wenda abadasenga barambuye amaboko abo ngabo ntabwo ari ab'imana abadasenga bapfukamye abadasenga baryamye abataririmba gutya abadakunda indirimbo zihuta tukaba muri ibyo ngibyo ngo urukuta rw'ubwanzi rudutandukanye ariko uwahamagawe n'imana arenze ibyo ngibyo kiriso ni we mahoro yacu kimwe mu bintu byatandukanyije abantu b'imana ni ururimi ku munara w'ibaberi ku munara w'ibaberi indimi zaratandukanye hanyuma buri muntu wese buri shanga arya ukwarya abavuga ururimi rumwe bajya ukwabo ariko kugira ngo imana yerekane yuko ishaka kota umwe ku munsi wa penekoti imana yatumye abantu bose bongera kumva mu rurimi rumwe haliluja bavuga ibitangaza by'imana mu rurimi kandi abantu bose bakumva uyu kirisito niwe bitangaza by'imana bavugaga mu ndimi zitandukanye ariko abantu bose bakumva kirisito iyo usomye uko Petero yabisobanuye ubona ari kirisito yashyiraga hejuru uyu kirisito niwo umwe asenga arambaraye hasi undi agasenga arambuye ibiganza undi agasenga agenda undi agasenga atuje ariko twese tukumva kirisito tukumva turi muri we tukumva kuri we umubiri wose uteranyijwe neza kandi urugingo rwose rukora icyo rwaremewe uwo niwo muhamagaro w'imana mu itorero rero tubona uyu munsi dushobora kubona kubonamo ibi bice bitatu namaze kuvuga ibimenyetso byabyo birigaragaza rwose yohana yigeze avuga ngo icyo nicyo kitumenyesha abana b'imana n'abana ba Satana bari bo yesu waravuga ngo ni niko uwabyawe n'umwuka wese amera hari ibimuranga uyu munsi nanjye ndagira ngo mvuge ngo icyo ni cyo kitumenyesha abahamagawe n'imana n'abatahamagawe nayo abahamagawe n'imana ikibashishikaje ni ukureba ko uburyo babayeho bwose buzamura kirisita akaba ariwe bushyira hejuru ni ukureba ko uburyo babayeho butuma wowe ubwawe usabana na kirisito kandi butuma abandi bubakwa mu itorero ry'imana iki itari icyo ntabwo kiba kiri mu muhamagaro w'imana uyu munsi mesaje y'imana yamuhaye niyo ngiyo kugira ngo umenye neza ese koko ndi mu muhamagaro w'imana hanyuma nusanga uri mu muhamagaro w'imana ubona uko uwukomeraho nta kigukura nta kikujyana ku ruhande nk'uko yesu kirisita umwami wacu ubwo yari mu isi yari azi icyamuzanye ntabwo yigeraga akivaho ngo ajye ku ruhande yaravuga ngo icyazanye ni ugukora icyo uwo ashaka no kurangiza umurimo we bamubwiye ngo ngwino urye ashaka kuzana wa mugore w'umusamari y'akazi arabwira ngo ibyo kurya byanjye ni ugukora icyo uwo ashaka bashatse kumwimika ngo abe umwami bibiri rero ngo abacamo arahunga arigendera ngo ubwo rimwe yari mu iteraniro rimwe umugore yaramusingije ngo aravuga ngo hahirwe inda yakubyaye n'amabere yakonjeje yesu wumva ibyo ntacyo bivuze ngo aravuga ngo ahoya hayirwe uwumva ijambo ry'imana akaryitondera kuko icyanzanye ni ukugira ngo mbagarure ku imana mwavuye yesu rero ntacyamurangazaga na gito ngo kimukure muri iyo ntego uyu munsi ndakwifuriza kumenya ko wahamagawe n'imana ikimenyetso ubipimiraho ni ukumva ibyo ukora byose bigutwara mu busabane na kirisito kandi bituma kirisito yamamazwa kandi bituma itorero ryubakwa niba ari uko bimeze warahamagawe imana iguhumugisha Reka pasiteri Benjamin akomeze n'ibindi bikurikiyeho imana iwawe